ko baturebere umunsi wose mu byo twakoze bitandukanye mu byo twiriwemo ariko ni uko muri aka kanya tuba turi bazima kandi tugahurira hamwe kugira ngo twige ibyadufasha kandi byatwungura ubwenge bwo kurushaho kwegerana nawe abamarayika babibazo babane natwe iyi gahunda uyihe umugisha kandi uyituyoboreremo udukangurire kugira ngo tubashe kumva ubutumwa tugiye gusangirira aha ngaha kandi butugirire akamaro ubane na buri umwe wese ndetse ubane n'abababaye n'abatari mu buryo bwo kuhagera nyamara babyifuzaga ariko twizeye ko umucyo wawe uzakwibasira maze akamenya ubutumwa ku mwuzuro w'uko uwishimira komeza ubane natwe kandi utugirire neza mu izina rya Yesu amen. Abamaze kuhagera haba kuri Zoom cyangwa se abakurikiye kuri YouTube Uwiteka bahire hanyuma reka dukomeze icyigisho kugira ngo ducunguze uburyo umwete tumaze iminsi twiga ku byerekeranye n'amaraso twabonyeho iby'ingenzi kuko ntago navuga ngo ni byose ntabwo twavuga ngo ni byose kubera yuko biba ari byinshi kandi byagutse reka rero uyu munsi nk'uko twari twabonye ibishobora kudufasha twagize ikibazo cyo kugira amaraso make cyangwa se twagize ikibazo cyo kuva cyane uburyo twakwifasha ndetse tutanagize ikibazo ese twakora iki twakwifasha dute ngo twe kuzagwa muri icyo kibazo bibaye tutagaragaje uburwayi bw'inyuma ahubwo natwe tukabasha nko kubaho ubuzima twikingiye nyamara dukoresheje ibintu dufite twagiye tubona bimwe mu byadufasha ariko noneho uyu munsi tugiye kurebera hamwe ku bundi burwayi bukunze gufata abantu binyuze mu maraso uburwayi abantu benshi tumenyereye bwo kugira isukari nyinshi mu mubiri reka wenda mbere yuko ntangira nsabe Damascene a sharing a screen hanyuma dukomeze yego ndabona igaragara icyigisho cy'uyu munsi gifite umutwe uvuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge ndakeka tukiri kumwe noneho twakomeza ni ngombwa gufata neza umubiri ubwo nibwo buryo Imana yifuza kunyuramo ngo ikorane nawe ni ngombwa ko umuntu amenya kuvura ubwonko imihore amagufa nanyihanganira nanditse nabi ndetse no gusobanukirwa impagarike ye gusobanukirwa impagarike yawe ni ingirakamaro cyane umuntu wese akwiriye kumenya kwivana mu kaga akoresheje uburyo bwe
aya magambo narayakunze cyane kubera yuko adukangurira kumenya umurimo wundi dukwiye kumenya ubutumwa bwiza tugasobanukirwa n'inama y'agakiza ni byiza cyane kubera yuko ntago tubaho ku bwacu dukwiriye gusobanukirwa n'urukundo rw'Imana ariko nanone nk'uko tusobanukirwa mu zindi ngingo zo gukiza imitima dukwiye no kubusobanukirwa mu buryo bwo gukiza umubiri ndetse n'uburyo bwo kwirinda birajyana kuko ntago twese turwaye ku bw'umubiri ku bw'umutima turarwara ariko ku bw'umubiri ntago twese tugaragaza uburwayi bwacu inyuma rero harimo kwirinda ndetse no kuba wakwivura ngo ni ngombwa ko umuntu amenya kuvura ubwonko imihore amagufa gusobanukirwa impagarike yawe ni ingirakamaro cyane umuntu wese akwiriye kumenya kwivana mu kaga ese si ngombwa ko ntago wenda ushobora gusobanukirwa ikintu ku kindi nk'uko uwabigiyemo akaba ariyo domaine y'ibyo yiga ashobora kubisobanukirwa akamenya umuntu birenzeho ariko byibuze hari iby'ingenzi ukeneye gusobanukirwa ku mpagarike yawe ndetse hari n'iby'ingenzi ukeneye kumenya bishobora kugufasha kukwivana mu kaga ushobora kugira akaga ko gusakirwa n'uburwayi bugutunguye ukaba atari uburwayi ugiye guhita ubona ubufasha bw'umuganga ako kanya hafi yawe ushobora kubura ahantu utabasha guhita umubona ukagira ikibazo runaka ni byiza kumenya kwivana mu kaga byibuze ukaza kugera aho bagufasha birenzeho ariko hari icyo wari wakoze mu buryo bwo kwikingira ntago ari ngombwa ko twese tubaho imibereho itubwira kujya kwa muganga kubera yuko hari igihe akenshi ugera no kwa muganga ugataha wumva utanyuzwe ntago ari uko baba batakuvuye neza ahubwo ni uko hari igihe ugenda we wumva urembye cyane bitewe n'uko wahaye agaciro ububabare ufite cyangwa se uko wiyumva ariko wagera imbere y'umuganga ukabona ntago akubwiye nk'uko wifuzaga ko akubwira ukabona we ntago uburwayi bwawe babukomeje nk'uko we wabwumvaga kubera yuko hari igihe umubiri uguha ibimenyetso by'uko ugize ikibazo ariko nyamara ari ikibazo witeye nk'urugero tubona mu gitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya batubwira ko kurya cyane no guhaga kurya ibiryo byinshi ukaba wahaze cyane rimwe na rimwe bishobora gutuma wumva ugugaye ukaribwa n'umutwe ukagira umuriro ukagaragaza ibimenyetso bisa n'iby'izindi ndwara tumenyereye ukaba ushaka guhita wihutira kwa muganga uti wumva ndwaye ndumva ndwaye malaria niko abenshi bakunze kubigenza ukavuga ko wenda wumva urwaye malaria cyangwa se ubundi burwayi hanyuma bafata ibizamini n'ibindi byose bagasanga si icyo kibazo ufite icyo gihe utawumva ucitse intege kuko uko wiyumvaga ntago ari ibyo bisubizo baguha nyuma rero iyo uje gusanga byatewe n'ako kantu gato wakoze kandi washoboraga kuba wakifashije ukaza kumenya neza kiba ari ikibazo ni byiza kumenya kwivana mu kaga ariko byaturutse ku kuba warasobanukiwe impagarike yawe ukaba wabasha kuvura ubwonko kuko akenshi kuvura ubwonko igihe budakomeretse wenda uguye hasi cyangwa se ugize ikindi kintu kibukomeretse ugize nk'impanuka ariko akenshi indwara z'ubwonko abantu bafite kandi ku rwego rwo hejuru ni izituruka ku mitekerereze kwikunda cyane bitewe n'isi ya none turimo ukuntu itwara abantu idukururira nyine kubaho dufite ibikomere byo mu bwonko twizanira ni byiza rero gusobanukirwa uburyo bwo kwifasha no kwikura muri ako kaga nk'abana b'Imana kuko akenshi ingaruka zabyo ziba mbi cyane kuki abantu badasobanukiwe imiti mvajuru kurambika ikintu gishyushye hakurya kirimo amazi cyangwa cyonyine ukajya uguranura n'igikonje kumenya ibyo kurya bikwiranye n'umurwayi umuntu wese yakagombye kumenya icyo yakorera umurwayi kandi buri wese asabwa kugira icyo yakora mu gihe uburwayi bubonetse aya magambo tubona mu butumwa bwatoranijwe volume ya kabiri kuri paji ya 332 ese ntitubona yuko mu byo dukwiye kumenya dukwiye gusobanukirwa n'imiti mvajuru imiti mvajuru ni imiti ituruka mu by'Imana yaremye ntago imiti iri kure yacu kuko akenshi dusanga ibyinshi tubifite cyangwa se tukaba twarirengagije kuba tubifite kandi nta nubwo ari ibintu biba biduhenze nubwo hari aho urwego rushobora kugeraho ugakenera ibirenze ibi ngibi
ariko byibuze iby'ingenzi byagakwiye kudufasha buri wese ahari hatandukanye naho undi tujye dufite ibidufasha nk'urugero ntago ari abantu bose bakeneye barwaye grippe bakenera kujya kwa muganga kubera ko ni uburwayi tumenyereye kubana nabwo mu buzima bwacu bwa buri munsi uko urushaho kuyimenyereza imiti niko uyirwara ukarushaho no kuremba kugeza igihe uboneye wa muti ariko uzasanga kenshi hari nk'abantu barwara ibicurane agakoresha ibintu byoroheje ibitunguru ama ubuki ndetse n'indimu akabifata bikamufasha kandi akamererwa neza abayivuye grippe ariko nanone hari icyo abayakoreye umubiri we kindi amaraso yahayunguriwe abayabonye vitamine C abayafashije umutima kuko ni salade nziza ku mutima w'umuntu abayafashije umwijima we abayakoze ibintu byinshi ariko nyamara yari afite umugambi wo kuvura akantu kamwe ibicurane ariko inyungu yindi ni nyinshi nk'uko ubusanzwe dufata imiti ibifite icyo igomba gukora mu mubiri nimba mfashe ibinini bya grippe biramvura grippe ariko bifite igihe bigomba kumara mu mubiri wanjye bimeze nk'uburozi nyuma y'uko bimvuye grippe kugira ngo umubiri uzabicagagure bisohoke ariko igihe nkoresheje ibitunguru nk'ibyo nari mvuze ubuki ndetse n'indimu n'ibindi byinshi dukoresha bitandukanye urwo ni urugero rumwe natanze nta ngaruka ya nyuma yo kubifata kubera yuko ntago biremo uburozi mu mubiri nyuma y'uko bije kumvura grippe ahubwo bikomeza gukora n'undi murimo hanyuma nkaba nsukuye impagarike yanjye ariko nyamara nanakize ntacyo nasenye uru rugero rwo kurambika ikintu gishyushye twarubonye ubwo twigaga kuvura intekerezo dukoresheje amazi tubonye ko amazi tuyavurisha mu buryo butandukanye kandi bakatubera umuti mwiza kumenya ibyo kurya bikwiranye n'umurwayi ni ibintu byiza cyane kuko ntabwo buri muntu wese niba njye ndi muzima nkaba mbasha kurya indyo yose bampaye nkingwe nabi ntacyo bitwaye ariko hari igihe ubuzima buguhinduka ukagira uburwayi ushobora kuba urwaye umutima ushobora kuba urwaye diyabete ushobora kuba ufite kanseri cyangwa se ubundi burwayi ntabwo ukomeza kwitwara nk'uko njye muzima nitwaraga nubwo naba mfata ibyo kwirinda byiza ariko hari ibyo nkoresha bishobora kukugwa nabi bitewe n'uko kondisiyo y'ubuzima bwawe iba yahindutse niba nari nsanzwe nkoresha imbuto nyinshi zirimo isukari nkagira ikibazo cyo kugira diyabete hari ibyo ngomba kuvaho kugira ngo ne gukomeza kuzamura isukari ahubwo nkagira ibindi nongera bimfasha kugabanya isukari binyuranye n'uko ndamutse mfite nyifite ari nkeya nagabanya bimwe bigabanya ahubwo nkongera bimwe byongerera isukari ariko mu buryo bwiza niba umuntu ari umunyeshuri ntabwo umunyeshuri arya ukeneye gukoresha umutwe cyane ntabwo amafunguro ye ahwana cyane n'ay'umuntu ukoresha imbaraga z'umubiri cyane wenda tuvuge nka bakora umurimo wo kubaka cyangwa se guterura ibintu biremereye hari ibyo yibandaho cyane mu ndyo ye bimufasha n'ibyo wa munyeshuri cyangwa se umuntu ukoresha umutwe cyane ukoresha ubwonko yibandaho cyane nawe bikamufasha ni byiza rero gusobanukirwa gutegura amafunguro bijyanye na kondisiyo umuntu arimo hari igihe abantu babana ariko kondisiyo z'ubuzima bwabo zitandukanye ntago akwiriye kubihirwa n'uburyo abayeho avuga ati mbona ibintu byo gutegura ibyo kurya ngo ntibigenda neza kubera ko njyewe ndwaye oya akwiye nawe kugaburirwa neza indyo yuzuye kandi iteguwe neza ariko ijyanye n'uburwayi bwe cyangwa se na kondisiyo arimo umuntu wese yakagombye kumenya icyo yakorera umurwayi kandi buri wese asabwa kugira icyo yakora mu gihe uburwayi bubonetse nk'uko tujyana ubutumwa bwiza tubona yuko dukwiye no gushyira abantu ubutumwa bundi bukiza umubiri ndetse dukwiye no kubafasha ubasha kujya kubwiriza ahantu ukorayo umurimo w'ivugabutumwa ariko ugasanga bafite uburwayi hari abantu benshi uzi hari abo nzi ndetse n'undi hari abo azi bafite uburwayi icyo gihe ubwo burwayi bafite ubasha kugera ugiye kuvuga ubutumwa bakabukuganirira hari n'abashobora kukubwira bati yewe no kwa muganga byaranze nta kintu tubona hari indwara nyinshi dufite kwa muganga batabasha kugira icyo badufasha batubwira ngo dutegereze
iki gihe ni igihe cyo kugira ngo dufatanye nabo bantu tubashyire ubutumwa bukiza imitima ndetse dusengere n'igikorwa tugiye kubafasha ndetse no gukora dufashijwe n'Imana tuyobowe n'ijuru kugira ngo duhabwe ubwenge burenzeho bwo kugira ngo dukore n'uyu murimo w'ubuvuzi kubera ko ni umucyo Imana yatanze kuba yarawutanze bitwereka neza yuko ukwiye gukoreshwa kandi hari imbaraga iwukoresha ku Uwiteka agahabwa icyubahiro binyuze mu byo yaremye ndetse n'abana be cyangwa se abakozi b'Imana babikoresha bagafasha abo bantu babazwa n'umubiri. Ni byiza rero yuko dukwiye kumenya kugira ubumenyi ku buryo ibyo twakora igihe uburwayi bwabonetse kugira ngo dufashe abo barwayi. Mu migani 9 igice cya 9 murongo wa 9 kugeza ku wa 10 haratubwira ngo bwiriza umunyabwenge kandi azarushaho kugira ubwenge. Igisha umukiranutsi kandi azunguka kumenya. Kubaho Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge kandi kumenya uwera ni ubuhanga. Nta handi tuvoma ubwenge uretse ku birenge bya Kristo. Utindana nawe yunguka byinshi cyane kandi no guhabwa umucyo urenze kwa yari afite awakira vuba kandi awumva vuba. Uwishimira kwigira ku birenge bya Kristo niwe uba umunyabwenge nyakuri. Ni nawe wishimira kumenya ibindi byiza ndetse akagira n'ubuhanga. Nk'uko nari nabivuze rero tugiye kurebera hamwe dutangira ku burwayi bwa diyabete. Diyabete ni indwara abantu benshi bamenyereye. Ni indwara iba iyo umubiri wabuze ubushobozi bwo kuringaniza isukari mu mubiri bitewe n'uko umusemburo ukorwa ngo uyiringanize ari wa insuline ubudahagije ushobora kuba uhagije ariko utabasha gukora umurimo wawo. Iyi ndwara ishobora no guterwa n'umusemburo. Uyu musemburo hari uboneka mu mpyiko hari igihe udakora neza nabwo bigatera ubundi burwayi bwa diyabete ndetse ishobora no kuza ari uko umubyeyi atwite. Umva ni ubwoko bugera kuri 3 bwa diyabete. Akenshi abantu bakunze kurwara diyabete ishingiye ku kuba uyu musemburo wa insuline utari gukora utari udahagije umubiri udakora umusemburo uhagije cyangwa se bikaba biterwa n'uko uyu musemburo uhari ariko ntubashe gukora umurimo wawo. Icyo gihe bigatuma isukari mu mubiri ikomeza kuzamuka. Ese iyo uyu musemburo ukorwa ariko ukaba udahagije biba byatewe n'iki? Ikibazo kiba kiri hehe? Ikibazo kiba kiri muri pancreas cyangwa se mu rwagashya. Hari uturemangingo twinshi turi mu rwagashya tugenda twangirika bikaza gutuma uyu musemburo udakorwa ku rugero rwawo. Hari ibintu byinshi bitwangiza turaza kubireba hasi kandi turasanga byinshi ari ibintu dukunze kubamo mu buzima bwacu bwa buri munsi. Akenshi usanga iyi ndwara ikunze kwibasira abantu bitewe cyane no n'imibereho. Kimwe nuko hari abayigira bitewe n'ihererekanwa mu miryango nk'ibituvuga ngo indwara irerebite ugasanga iva mu gisekuru kimwe igenda ikurikirana muri icyo gisekuru. Ariko akenshi usanga abantu bafite uburwayi bwa diyabete buterwa n'imibereho kubera yuko bugenda burushaho kwiyongera kuko abantu tubayeho imibereho navuga ngo ijagaraye dukoresha amasukari cyane tugakoresha ibintu bica intege umubiri tugakoresha ibintu bikomeretsa ingingo zo mu mubiri wacu harimo n'urwagashya kandi dukunze no kugira stress kuko tuzikona yuko diyabete hari n'igihe stress iyitera bigatuma isukari izamuka kubera yuko bituma ubwonko butagikorana neza n'urwagashya kugira ngo rukomeze gukora umusemburo warwo bikaza kugeraho navuga ngo rukomereka ku buryo twaturemangingo twayo tuyikora dutuma insuline ikorwa igasohoka ikajya gukora umurimo wayo twangirika hanyuma ikagabanuka. Akamaro ka insuline ntago ari ukuza ngo ifate isukari ahubwo ntago ari ukuza ngo ivuge ngo wasukari wizamuka ahubwo mu byo turiye isukari ibirimo ikurwamo
Hanyuma kugira ngo umubiri ukoreshe bikenewe ko haza insuline ikayitwara ikayishyira uturemangingo dushinzwe kuyikoresha cyangwa se ikayigeza aho ijya kubikwa. Igihe rero itaje ngo itware iyo sukari ikomeza gutembera mu maraso. Uko ikomeza gutembera mu maraso niho isukari igenda izamuka ikaza kugeraho ubona warengeje igipimo fatizo cy'isukari umuntu agomba kuba afite mu mubiri. Icyo gihe ni igihe uba ufite insuline ariko ntikora umurimo wayo. Ni ukuvuga ngo irakorwa ikazana ngo ituzuye idafite ubushobozi bwo kuba yazana ifate ya sukari. Igihe insuline ari nkeya ibihari ariko ikaba idahwanye n'isukari umuntu yakiri n'ingano y'isukari amakuru agatangwa nabi. Niba hari isukari mu rugero ingana n'icumi hakaza insuline ingana na gatatu urumva ntabwo ibasha kwitwara yose iratwara iyo ishoboye iyisigaye ikomeze gutembera mu maraso. Iyi rero yindi idashingiye kuri insuline ahubwo ishingiye ku musemburo nanditse nabi ni LDL ntabwo ari H. Uyu musemburo rero iyo udakora neza nandi umuntu arwara diyabete yo gukomeza kujya kwihagarika inshuro nyinshi kubera yuko nta nubwo navuga ngo amazi ntababasha gukontrolwa neza umuntu akajya kwihagarika inshuro nyinshi ariko akomeza kumva n'inyota yiyongera ariko akomeza no kumva asonza cyane kubera yuko umubiri ugaragaza ko nta sukari ariko nyamara iri hejuru ubu ukomeza ushaka ngo uzane ikintu gituma habaho ubona energy uba wumva nta kwa ko isukari niho dukura energy cyangwa se imbaraga zidukoresha. Ni ukuvuga ngo umubiri wo ukomeza kumva ucitse intege ukavuga uti nta mbaraga dufite. Iyo utabaje rero igisubizo ni uko ubuhereza ibyo kurya aho ukura isukari uko nawe ukomeza kuwuha isukari kandi ntiri gukoreshwa urakomeza kuzerera mu maraso ugakomeza n'ubundi iyungurura havamo y'amazi ugakomeza kugira isukari iri hejuru. Iyi diyabete ikunze gufata ababyeyi batwiteyo ntago ari kuri bose ni bamwe ariko iyo umubyeyi abyaye agakomeza kwiyitaho neza irakira nta kibazo cyayo biba byatewe n'uko umubiri we uba wageze mu yindi kondisiyo utabasha kwihanganira ariko nawe iyo abyitayeho nta kibazo agira kimwe n'uko ushobora kubona yabyimbye amaguru cyangwa se yagize ibindi bimenyetso nko kuzamuka k'umuvuduko w'amaraso ariko nyuma yo kubyara bigakemuka gusa nawe iyo yitayeho muri icyo gihe atwite ntabwo bimugira ikibazo kuko hari igihe atabyitaho bikamukurikirana na nyuma yo kubyara. Bimwe mu bimenyetso bya diyabete harimo umunaniro, inyota, kugabanuka kw'ibiro, kutareba neza, kunyaragura, kuma iminwa no kugira inzara. Ubwoko bwa diyabete ya mbere buterwa no kuba umuntu yaragize uburwayi nka infection iterwa na za virusi ndetse n'utundi dukoko dutera indwara ama bakteri. Iyo umubiri uri kurwanya utwo dukoko hari ubwo n'uturemangingo two mu rwagashya dufasha mu gukora insuline ari two bita beta cells twangirika. Ubwoko bwa kabiri buterwa n'uturemangingo duhererekanwa mu bisekuru n'imibereho umuntu abayeho umubyibuho ukabije ibiro birenze urugero no kudakoresha umubiri byose biri mu byatuma diyabete ifata abantu. Aha niho insuline idakoreshwa neza n'umubiri. Diyabete ifata abagore batwite iterwa no kuba imisemburo ikorwa na placenta igira ingaruka kuri insuline urwagashya ntirubashe kuyikora neza. Kugira ibiro byinshi umubyibuho ukabije nabyo byatera ubu burwayi ku babyeyi bamwe. Hari ibindi byinshi bishobora kuzamura isukari. Icya mbere kuba hari akajagari k'imikorere y'imisemburo. Imisemburo yo gukura iyo yiyongereye, imisemburo ikorwa na tiroyide iyo ibaye myinshi, umusemburo wa cortisol ukorwa igihe umuntu afite stress. Ibi byose iyo byongereye umuntu ashobora kugira isukari iri hejuru. Kuba urwagashya rwangiritse rwafashwe n'uburwayi nka kanseri cyangwa ikindi gikomere bituma beta cells zikora insuline
zangirika isukari ntibe igikenewe ngo tugire isukari ntibe igikumiriwe ngo tugire ikwiriye mu mubiri imiti imwe n'imwe nayo yangiza utugingo two mu rwagashya muri yo harimo imiti ivura ubwandu bw'amavirusi urugero nka sida hari n'indi myinshi dukoresha imiti ivura asma ndetse n'imiti igabanya uburibwe hari imiti myinshi dukoresha iba iremereye umubiri igihe tumaze igihe dukoresha iyo miti dutangira guhangana n'uburyo bwo kugira isukari izamuka ntago ari ku bantu bose ariko akenshi uzasanga imiti ikunze kuzamura isukari ahangaha nk'imiti ivura uburibwe twavugamo imiti abantu benshi bakunda gukoresha harimo nka za ibuprofene ndetse n'izindi hari igihe biba ngombwa ko uwo muti ushobora kuwukoresha nubwo hari ubundi buryo bwinshi ushobora kwigabanyiriza uburibwe nitugera mu byo kwiga imiti tuzagenda tuyireba ariko nk'urugero hari ukuntu abantu bagira akamenyero n'ingeso yo gukoresha ibinini nka ibuprofene cyane abantu benshi barayikoresha uko urushaho kuyikoresha buri kantu kose kakubabaje ntago ari ngombwa yuko ukwiriye kwirukira kugura ikinini cyangwa se ikindi kintu nk'uko twatangiye tubibona hari uburyo dukwiye kumenya bwo guhangana n'uburwayi nk'urugero rwa hafi dusoma mu gitabo cyitwa Guide de plantes medicinales tubona yuko romaji igihe tugize uburwayi bw'ibyorezo dukoresha romaji cyane kubera yuko iradufasha romaji iri mu byatsi bifasha mu guhangana n'ibyorezo no kuzamura kwica udukoko mu mubiri no gutuma umubiri wongera kumererwa neza ukaba wagira na immunite imeze neza nanone bakatubwira yuko mu gitabo cyitwa Wanzari Guide des Aliments sinibuka neza havuga yuko byibuze gukoresha amashu twashyizemo na romaji ukabihekenya cyangwa se ukabikoramo salade ukaba washyiramo n'indimu kugira ngo bikorohereze bibasha kuvura inkorora ibicurane ni ibintu byinshi dufite tubasha kwifashisha kandi biri mu byo turya dusanzwe dufite atari kuvuga ngo wenda ni nk'uko wakoresha ikindi cyatsi kindi udasobanukiwe cyangwa se utazi uburyo ukwiye kugikoresha cyata kikugiraho ingaruka y'ako kanya oya ibintu dufite aho ngaho mu rugo ukaba wabikoresha mu buryo bwihuse bikaba byagira icyo bigufasha tukabasha kumenya navuga ngo kwisuzuma ubwacu ukamenya ati se ko numva bigenze gutya mbaye iki bigenze bite niko gusobanukirwa n'impagarike yawe niba uzi ko mu busanzwe iyo uri muzima wumva ntaho ubabara nk'uko ujya kwa muganga ukamubwira ati ndwara mu nda akakubaza ngo se ni mu kihe gice ukaba wamubwira ngo mba numva ari mu nda yo hejuru ni nda yo hasi cyangwa se ni mu mpande ni byiza ko mpere nongeye gusobanukirwa ese iyi nda yo hejuru irimo iki igizwe n'iki ese kuki handiye mbaye nzi ko igice runaka giherereyemo igifu mbasha kumva nkababara ariko nkavuga nti ibyo ari byo byose nshobora kuba mfite iki kibazo nawe ukigerageza ubwawe ni nabwo uhura n'umuganga ugataha wumva wanyuzwe kuko umubwira uko wiyumva byanyabyo nawe iyo akubwiye hari ubwo ushobora kuvuga nawe ukabona nawe ntago abyumva neza ntago ari kumva neza uburibwe bwawe umubwira ukamubwira uti ndababara kuva mu mugongo kugera mu birenge ariko byibuze wabashije kumenya uti ntago mu buzima busanzwe cyangwa se ntago iyo maze kurya nsanzwe mbabara muri inda yo hejuru amenya nawe ahashakira ikibazo ni byiza ariko nawe ugasobanukirwa kubera ko hari igihe ushobora kugira icyo kibazo ntawe muri kumwe nta n'uburyo ufite bwo kujyayo ariko ukavuga uti ubwo mpababaye ku nshuro ya mbere reka nkoreshe iki kintu ndebe ko hari icyo kimfasha hari igitabo cyiza cyitwa ngo where there is no doctor kidufasha kumenya impagarike yacu kikanadufasha kumenya ese iyo ndwaye aha hantu ngaragaza ibihe bimenyetso mera gute binyuranye n'uko nari nsanzwe meze ndi muzima ni igitabo cyiza cyane abazakibona bazagerageze kugisoma no kukiga kuko ni igitabo gifasha nk'abantu bafite abana wenda babimenyera cyane
babyumva cyane kurushaho kwerere ko hari ukuntu tungurwa n'uburwayi bw'umwana n'umuntu mukuru bimubaho ariko cyane kunze kuba kubana ukabona agize uburwayi butunguranye nta n'uburyo bwako kanya ufite bwo kumujyana kumuvuza ari mu ijoro ni byiza kumenya uburyo wamufasha wanamujyana ukamujyana byibuze hari icyo wari wamufashije kimworohereza kuko Imana nta kinaniwe niwe muvuzi wa byose ubasha gukora ibyo Imana ikabigufashirizamo igatanga igisubizo ikigaragaza kuko niwe mugambi wayo ntago Imana yigeze yishimira ntago muri gahunda yayo yateganyije yuko tubaho tugengwa n'ibitekerezo tuzavoma hanze oya ahubwo yagitanga umucyo w'uko dukwiye kubaho rero hamwe no gusenga no kuyisaba izajya idufasha kugendera mu nzira ihuye n'umugambi wayo yashyizeho dukwiye kugenderamo mu biremwa byoroheje Uwiteka yashyizemo imbaraga yo kurwanya indwara dushobora kubikoresha neza kandi twishingikirije ku Mana tudahakanye kwizera kwacu tukunguka amahirwe Imana yatwihereye ibinyujijemo tukaba dukoranye nayo Imana ishobora gukoresha umucyo w'izuba ibyatsi yamejeje maze igakiza indwara muri ubwo buryo zagiye ziterwa no kwirengagiza amabwiriza y'ubuzima cyangwa izazanywe n'impanuka dusabye Imana guha umugisha iyo miti ntitwaba tubuze kwizera ukwizera nyakuri kuzadutera gushima Imana yo yatwigishije uko twakoresha iyi migisha ikomeye ngo tugarurire imbaraga zo gutekereza n'izimpagarike aya magambo ni meza atwereka yuko mu by'Imana yaremye byoroheje Imana yadishyiramo imbaraga yo gukiza indwara kandi turamutse tudahakanye kwizera kwacu twaba twemeye gukorana nayo kandi turamutse tubisengeye iyi miti yajya idufasha rwose tutabuze kwizera ahubwo no kwizera nyakuri kukadutera gushima Imana yatwigishije uko twakoresha iyi migisha ese Imana nago muri iyi minsi muri aka kanya Imana yifuza kwigisha no gusobanura buri umwe wese gusobanukirwa n'uburyo yakwifasha ndetse agafasha n'abandi kubera yuko nicyo gihe tugezemo dukwiye gukiza imitima ndetse tugakiza n'imibiri Imana rero yishimiye kwagura ishuri ryayo kugira ngo buri wese ahabwe uno mugisha kandi buri wese amenye urukundo rw'Imana binyuriye mu byo yaremye kubera yuko tuzasangamo imigisha myinshi harimo no kuba ibyo Imana yaremye byadufasha gukira uburibwe bw'umubiri mu gatabo kitwa kugana Yesu haravuga ngo kuri buri mugengararo wa buri giti tubonaho urukundo rw'Imana rero mu by'Imana yaremye byose hariho bigaragaza urukundo rw'Imana ifitiye ikiremwa muntu kubera yuko harimo imigisha myinshi cyane izabasha kutugarurira imbaraga zo gutekereza ndetse n'izimpagarike wari uzi ko Imana yatanze isukari ndemano iva mu mbuto ibinyampeke mu buki ndetse n'ibindi isukari iva muri ibyo bintu ntiyangiriza umubiri ahubwo iwuha imbaraga ariko isukari mva ruganda ifite indwara itera iyo igizwe nka gahunda yo kugenderwaho mu mirire y'umuntu isukari twangiza twayigize nka gahunda yo kugenderwaho hari umuntu rwose wumva adashobora kubaho adakoresheje isukari mvaruganda akumva ubuzima bwa buhagaze akumva icyayi ntiyakimira cyangwa se igikombe ngo nimvuga icyayi ntimwumve amajyani ndetse n'amakawa ahubwo dufite icyayi tugirwe inama yo gukoresha ngo tubona mu gitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya ubasha gukoresha ubwoko bw'ibyatsi butandukanye imicyayi imyenya za romari za time ukanywa icyayi cyiza kandi cy'ingirakamaro ubasha gukoresha icyayi cya soya nacyo kikagufasha kandi nticyangize umubiri kwera yuko akenshi uzasanga mu ikawa mu cyayi iki cyayi gisanzwe dukoresha dusangamo kafeyine kandi nta mumaro wayo mu mubiri w'umuntu uretse kuba ikabura umubiri ikaba yangiza ubwonko cyane ikabukoresha birenze uko bwakagombye gukora niyo mpamvu akenshi abantu navuga cyane nagiye nkoresha ikawa kugira ngo ne kunanirwa nkore imirimo nshaka gukora
amasaha arenze ayo nagombaga kuyikora ukumva ni byiza kubera ko bituma utananirwa vuba ariko nyamara ukirengagiza ko uwo murimo na tangawizi yawe ukora igihe wumva ufite stress amazi arimo tangawizi ni meza cyane kuko nayo abasha gutuma wongera kumva umerewe neza ukirengagiza ko ushobora gukandagiza ibirenge byawe mu mazi ukaruhuka cyangwa se ugakozamo ibiganza ukongera ukamererwa neza ugakora akazi kawe ariko nanone ukwiye kwibuka ko Imana yageneye umuntu kuruhuka mu gihe gikwiriye ukamenya ko ukwiye kuruhuka kuko kutaruhuka nabyo ushobora kwangiza umubiri rero kafeyine iragenda ikangiriza ubwonko uko urushaho kubikoresha kenshi noneho bugwa ikinya bandi bakubwira ati ngiye nkunda TV kubera yuko yihutisha igogora ariko nyamara hari ibindi byinshi bifasha mu igogora bitangiza umubiri ese impamvu yihutisha igogora akanya nk'ako guhumbya ukumva ushonje ni iyihe ni ukubera yuko ubwonko buba bwakabutse hanyuma bugatangira kubwira buri rugingo ngo kora vuba binyuranye n'uko wakagombye kuba wari uri gukora niba ibiryo byakagombye kumaramo iminota itanu n'urugero hari kubaho igogora kubera yuko ubwonko butangiye kubwira buri rugingo ngo kora vuba hanyuma ugasanga bimazemo umunota umwe nyamara hari ibintu byinshi ushobora kudufasha niba ari uko gukora udafite stress bikagenda neza ushobora no kuba wari wicaye ukumva urananiwe hari abantu bakora akazi bigatuma bahora ku mashini bicara umwanya munini bakumva bananiwe kandi bigwa nabi umubiri ushobora gukora ukaza gushyiramo akanya ko kuruhuka ukaba wasohoka ugatembera hanze byaba byiza uri ahantu ushobora kubona esikariye cyangwa se ingazi ukazamukaho rimwe kabiri hanyuma ugasubira mu kazi kawe nyamara umubiri ukaba uwufashije mu buryo bwiza ukanywa amazi ukumva umerewe neza wabishobora kuba wakaraba zimwe mu ngaruka z'isukari itera ubujura bukomotse ku kwifuza ubwicanyi buturutse ku kubura impuhwe iruba rya kinyamaswa no gufata abagore ku ngufu isukari ubundi ikintu kindi ikora mu mubiri w'umuntu nuko nubwo ituma tugira ibyifuzo binyuranye n'uko twakagombye kuba tubayeho ariko itwiba imyunyu ngugu iyo ngiyo ibintu itwiba nibyo bigenda bibura hanyuma bikaza kugira kuri izi ngaruka zivuzwe ahangaha isukari ni umujura ukomeye cyane w'umunyu ngugu wa calcium kandi tuza kamara calcium dufitiye calcium ifasha mu magufwa calcium irakenewe mu maraso mu bintu bituma kuvura kw'amaraso kugenda neza calcium irakenewe cyane tekereza igihe calcium yibwa mu mubiri bitewe n'ibikomotse ku isukari mvaruganda ubundi isukari mvaruganda ivugwa ni isukari ya sakarose kuko iyo dukeneye ni fructose ituruka mu mbuto ibinyampeke mu buki ndetse n'ibindi biduha isukari nk'ibyatsi za stevia n'ibindi ariko isukari ya sakarose dukura mu ruganda nta kandi kamaro kayo mu mubiri nubwo akenshi akubwira ngo urayifata ugire energy ariko itugiraho ingaruka kandi arandi dukwiye gukura isukari itubera nziza muri beterave habamo isukari nziza cyane wabona beterave y'umweru bikaba ari akarusho kubera yuko igira isukari cyane kurusha iy'umutuku hari abatabasha kubona ubuki akaba yakoresha isukari yo mu bisheke hari abatabasha kubona ibyo byose ariko nyamara ntago waba ubona amafaranga yo kugura isukari ikiro wenda niba kigura igihumbi nkeka ikiro inshuro nyinshi wakinywa ntago cyarenga ntago wenda byarenga nk'iminsi itatu ahari icyo gihumbi cya buri minsi itatu cyavamo imboga ushobora gukoresha kikavamo imbuto zoroheje akenshi nk'imineke kubera yuko niyo abantu babasha kubona kandi umuneke umwe ukaba uhagije ku muntu akabona isukari ndetse n'izindi ntungamubiri dukura mu muneke umuneke ni mwiza cyane bihagije uku abantu bakunze gufata isukari akayibika ivanze n'ifu ifu y'igikoma ngo uburyo bwo kugira ngo ayibike neza ndagira ngo mbabwire yuko ifu yanyu mama yangiza kubera yuko nta calcium iba ikirimo tubonye ko isukari ni umujura wa calcium igihe cyose bibwira ko unywa igikoma nyamara wabitse ifu irabitse imaze nk'iminsi ngahe n'isukari waravanze calcium iba yarashizemo
ugasanga ugize ikibazo cy'amagufa ndetse n'ibibazo bituruka ku kubura uyu munyu ngugu, ugahora wivuza ariko nyamara udakemura ikintu gitera ikibazo. Niba wowe ukinayikoresha, kuko ntago ikintu cyose ushaka kukinyenda ushobora kubwurwana no kwireka cyangwa se ukiyikoresha kubw'amahitamo yawe, wajya uyikoresha ukayishyiramo nyuma ntuyiha umwanya wo kugira ngo ibire cyane yature, kubera ko noneho ikora uburozi burenze ubwo yari ifite. Niba utetse igikoma ukagiteka ukayishyiramo kibira, ukayibiza gake hanyuma ukagiteruraho ukagira abantu bakakinywa cyangwa se niba ari cyayi. Kugira urugomo, gutandukana kw'abashakanye. Impamvu isukari itera urugomo, uzumve iyo uri isukari nyinshi nawe ubwawe wumva mu mutwe ubaye nk'umusinzi, kubera yuko yangiza ya nzira y'amaraso. Amaraso navuga ngo iragenda igakora ibindi bintu mu mubiri w'umuntu ku buryo bigera mu bwonko ukumva wabaye nk'umuntu wasinze. Icyo gihe no gutekereza kwawe ntabwo kuba kukiri kuri gahunda nk'ibisanzwe. Biroroshye rero kugira urugomo ndetse no gufata imyanzuro idakwiye, harimo no kuba gutandukana kw'abashakanye byakoroha, kubera yuko ubwonko buba bwaraguye ikinya. Imirire yacu ni ikintu gikomeye cyane. Nyiri ugukoresha isukari we, ingaruka zimugeraho ni uko igabanya vitamine A, B rimwe, bikabuza umuntu gukura mu ntekerezo, ikabura kuryoherwa, bigatuma ikintu cyose gihongerwa isukari. Iyo wamenyereye isukari wumva ko buri kintu cyose ukeneye cyaba kiryohereye cyane, gikeneye kuba gifite isukari nyinshi. Igabanya imbaraga zirwanira umubiri. Umwana muto ufata isukari nk'iy'umuntu mukuru ahorana ibicurane. Isukari ni umujura ukomeye wa calcium, haba mu mubiri ndetse no mu byirimo nk'amafu y'igikoma. Uwiteka adushoboze kumenya kwita ku nsengero za Mwuka Muziranenge. Dushobozwa byose na Kristo iyo ari muri twe. Reka dusoreze aha ngaha, hanyuma tuganireho ku cyigisho ibindi Mwuka Wera akomeza kudusobanura no kutwungura ubwenge. Mu izina rya Yesu, amen.